utekereza ko ari iyi mpamvu Ribu yavuze ko abakozi b'Imana baza kumbaga nkoranyambaga niba titwara neza bari buze gufungwa yongo yabaye intangarugero yabaye number 1 none se ntariko nibyo nibishaka nawe yakurikiyeho sibyo kakikomeje ariko yarahari amakuru numvise ngo social media araziheba bon icyambere nicaye aha nimo ndavuga harimo ubwambuzi bushukana bwinshi harimo ubuteka mutwe harimo urusimbi ibyo byose rero usanga ari byo ahubwo Ribu yaratinze ntabwo Ribu irakora akazi kayo ubundi Ribu yakaba ireba insengero iyo bavuze umuntu ngo rimwe kabiri gatatu baca umugari mu cyarwanda ngo ntanduruvugira ubusa ku musozi n'agasare gato karamagana hepfo gakorerwamo n'umupasteri witwa Savier ucimihigo Savier Ribu sinzi niba yararebye uburyo uwo mugabo pasteri yafashe umugabo niba ari umusore aramubwira ngo ubugabo bwe ntibukora aragenda mukura ku ntebe amukumbagaza hasi yinjiza intoki muri sisiteme hasi muri rompwe ndani wabyumvise arayakanda akoramo gahunda tekanike ngo yarazunguzagamo akavuga ngo akozamo intoki rwose ngo yamapfumbu ntako kandi umudamu yari muri urwo rusengero umudamu wa pasteri yari muri urwo rusengero imbere y'abakristo imbere y'abakristo abadamu bari muri urwo rusengero aha ndibaza umudamu uwo mugabo niba yari muri urwo rusengero akabona pasteri afashe intoki azikojeje ku gitsina ke akanyura mu ipantaro akanyura muri boxer agafata mu kuri wa musatsi agahuza ibyo bintu nawe ubyumve nibishaka agira gutya umudamu ngo yari yagiye gushakisha ahantu yabona akazi ko gushakisha nibishaka afata igitanda asasura amatora arayegeka ngo afate igitanda arangije ngo akuraho arakigurisha ibatsindurumva ni muri beyi ni leta ni muri make make amaze kugurisha afata akaginga agafata patch hanyuma arangije afata n'akamatora afashe matora ngo akamatora k'abashyitsi bari bafite k'abashyitsi acaho aciye abaturanyi bahamagara umudamu atese k'umugabo tubonye afashe ivarisi kuyagurisha igitenge mwimutse mwimukiye umudamu ngo bahamagaye umugabo amavuga ati ati urumva ati mada ati nabonye akazi ati mama kanaka avuze ni wa wundi wamuhaye 300,000 ati mama kanaka yambwiye ko ari akazi kayonza ati none ngiye kureba uburyo nabona ati ntabwo twabaho ntafite akazi nawe udafite akazi ati ngiye kotsa soya twa nibishaka ariko muzimu witwa subishaka nibishaka buriya ngo sini zina ryiwe eh ayo na makuru nzakuranguza ikindi gihe we uyu munsi nkubwira ziriya ni kata ni diyo ariko wasanga bari baranabiganiriyo nyirurumva kandi atari na ngombwa banza wumve mama sava na papa sava bakina filime z'ama divorce cyangwa se zo gucana inyuma hari abacanye inyuma mama sava kwanciye inyuma papa sava kwanciye inyuma ibintu umwe none si imana ishyigikira gucana inyuma kuki imana itavuze ngo imana iguhaye umugabo witwa Niyitegeka Garasiye wabyumvise neza kubera ko papa sava ariryo zina bari bazi rero niyo mpamvu yavuze papa sava kuko imana iza kwivugira ubwayo ariko ngo mbonye izina Niyitegeka Garasiye byagenze gutya na gutya igihe agahita atanga na didirayi ariko rero abantu rimwe na rimwe abanyamakuru twinjira abandi cyangwa twinjira no mu buzima akuza umuntu ushaka kugereka icyaha cyo kuvuga ngo wasambanyije umwana w'umukobwa tujije imyaka bihanirwa imyaka ingahe 25 n'ose nimba ati bari bamukatiye ingahe cyane baramusabiye ariko ntibari bamukatiye bari bamusabiye ari bamusariye ariko we yari yabikoze ariko urumva ntabwo yabikoze n'umwana mutoya mbega yabikoze umwana w'umukobwa yarayujuje imyaka yari yemewe nacyo cyamurokoye burare ibintu byose hemi ni ibimenyetso mu rukiko ntabwo akora amagambo ngo umuntu avuga amagambo menshi aturutava agire gute oya vuga amagambo menshi ariko aherekeje ibimenyetso kanaka yarabibonye uyu yarabibonye dore impapuro ngizi ibyo nibyo bikora mu rukiko ese kuri wowe Jean Paul wa urubanza rwo wararukurikiranye warubonye meki karaho yemeye
narubonye ibintu bibiri yego Jean Paul pe yari numuntu tunaganira n'ukuri pe nige yongo afungwa yaravuze ngo abantu bari baravuga ngo nige uri bukurikireho yongo ndagije ndavuga nti kubanza ari wowe ushobora gukurikira urabyivuka ko nabimubwiye hanyuma rero Jean Paul urubanza rwe hajemo ikintu cyo kutemera icyaha no kugisarira imbabazi buriya amategeko y'u Rwanda afite uko yorohereje abagororwa iyo wemeye icyaha ukagisabira imbabazi uzi neza ko cyabonwe na Rwanda nyamwishi uzi neza ko gifite ibimenyetso utari buhikure icyo uko rugaragara uhinduka ikigoryi ugahinduka umuntu wakoze ibintu utabizi ahubwo ko kanye ugahinduka ubusa mu kimbo cyo guhinduka umuntu ukomeye Jean Paul uko yakoraga ibiganiro byo kwiyemera yakomeje no kwiyemera imbere y'umucamanza urugero hari umupasiteri witwa Savier ukora muri Ararume ikagugu muri Ararume hari hakuna kubera ibiganiro by'aba YouTubers haba mu rusengero haba mu sare byiri hari mu sare ikorera hasi no hejuru hejuru harimo itoro rya Zion Temple yoborwa n'umupasiteri witwa Gisagara n'undi witwa Pastor Jamari hanyuma hakaba n'agasare gato karamagana hepfo gakorerwamo n'umupasiteri witwa Savier ucinyigo Savier Ribu sinzi niba yararebye uburyo uwo mugabo pasteri yafashe umugabo niba ari umusore aramubwira ngo ubugabo bwe ntibukora aragenda mukura ku ntebe amukumbagaza hasi yinjiza intoki muri sisteme hasi muri rompoint dane wabyumvise arayakanda akoramo gahunda tekanike ngo yarazunguzagamo akavuga ngo ntakoza intoki akoza intoki rwose ubwo ngaya mapumbu ntako kandi umudamu yari muri urwo rusengero umudamu wa pasteur yari muri urwo rusengero imbere y'abakristo imbere y'abakristo abadamu bari muri urwo rusengero aha ndibaza umudamu uwo mugabo niba yari muri urwo rusengero akabona pasteur afashe intoki azikojeje ku gitsina cye akanyura mu ipana akanyura muri boxer agafata mu kuri wa musatsi agahuza ibyo bintu nawe ubyumve urabyumva neza RGB ibi bintu yabibona irabibona kandi bifite inshingano niyo ifite ubuzima gatozi bw'izo sengero ari n'uwo nabonye noneho wavuze ngo uyu mugore nashatse ni igisebo ugaho ntituragira turacyari kuri ubu yego naho naho urahaturanguza hanyuma wibaze Emmy uyu mugabo w'umugore umugore uri bubone umugabo we pasteur yamukoze muri yakoze muri rompwe agafata kuri bya byatsi biri muri rompwe katikati hariya kwa ndani kwa akajamata kwandani kwa chini parici chini ukibaza aya namase oya rekaramaze kubwe gero barananyanga ba pasteur bimwe bamwe na bamwe barananyanga singo ndimo ndakubita hasi imbwebwe zose ukibaza tuyoborwa n'abagabo tuyoborwa n'abadamu yego urumva yego rero ibi bintu kandi Pastor Savier na Pastor Kim bose nabo mu itorero rimwe nabo mu muryango umwe witwa Blessing Miracle Church wabyumvise Savier abi yarafite kera toro yari rafunga itorero ryitwa umurage w'abera abakristo bahasengera bazi ko itoro ryabo ryitwa umurage w'abera RGB ikwiye gusuzuma abantu baheka abandi niba umuntu yitwa ngafite itorero akaba adafite ubushobozi bukodesha salle prevalente ku giti kiwe agakodesha undi mu pastor ufite urusengero umwe agasohoka mu gitondo ukajyamo undi akajyamo nimugoroba mu rwego rw'ubwambuzi bushukana muzana amafaranga twishyure sare muzana amafaranga twishyure urusengero muzana amafaranga twishyure kandi banyiri urusengero barusengeramo n'urwabo harabandi bari buze ni mugoroba nyuma base nuvuga ngo urwa mbere barasenga kuva saa 2 bagere saa 6 hagira bagera saa 9 hagira abandi bajyamo bageze saa 12 cyangwa saa moya z'ijoro ukibaza arakora itanga ubwo buzima gatozi kandi ubuzima gatozi buhabwa umuntu ufite ububasha ubifitiye ubushobozi ariko RGB barayitekinika barangiza bati ubuzima gatozi urumva
haro abantu reka mbaze nkubaze imwe ushobora gutunga indangamuntu eshatu ukagenda kufite indangamuntu imwe ufite indangamuntu eshatu kereka ndi kazungu eh kereka ndi kazungu aha none ho sasa RGB nayo itanga icyo bita ubuzima gatozi bwa buzima gatozi yahaye umuntu ni nk'indangamuntu ihawe umuntu kugita ikiwe wa muntu wahawe indangamuntu akongera akayitiza undi undi nawe akaza kuyifata muyandi magambo ni indangamuntu imwe cyangwa perimi imwe ikorerwaho n'abantu ariko ngo abateze ikibazo n'abatagira isengero eh ribu ravuga ati abantu batagira isengero niba bari guteza ikibazo none se reka tubanze tubabaze twese emi kwiwanje uhazi n'ubu turi mu rugo ubu nabura ko kubushobozi bufata urusengero nka kodesha nyuma saa sita kugeza utakodesha mu gitondo mugitondo banyiru rusengero baba hari eh urumva noneho rero babandi batagize mu mpekano n'ikiyo babandi batagize bene abo ngabo nibo batuteje akaga Savier arakora muri rompwe agakwega bya byatsi agakora kuri bya byatsi byo muri rompwe yo mu mugi y'umugabo by'umugabo akose umugabo ujya gukora kuri nuza y'umugabo umugizi kuri nyine technique diru kugitsira umugabo kugira ngo bagaragaze ko ari abahanuzi bagaragaze ko ari abanyamasengesho ku Imana ibereka kandi bakora ibyo bazi hanyuma rimwe na rimwe usanga bafite diru hirya merci uremewe rero anga uremewe akira rwose anga uremewe Baba fite abantu Emi nyawe bazi ko afite madamu Gapome harya Gapome n'umwana ni madamu ni madamu bati afite umudamu wi Emi nyawe yitwa Emi nyawe ni umunyamakuru kuri Dynamic Show yavuye hanaha afite uruzerero umuhanurire ko shitani yamuteje uruzerero rwo kuzenguruka ibitangaza makuru akakugira gutyo ati cyakoza mbonye ati kimenyetso ndabona izina Gapome wabumuzi Gapome ni giki uti ni umudamu wanjye ndi kumwita wabyumvise kandi yabibwiwe n'umuntu runaka cyangwa yumva nanjye mbivuga aha yumvise ubivuga yakubonye muri social media none akavuga ati mbonye ibintu bisa n'ibintu bya kamera mbonye mikoro n'ibiki byose aho ngagaragarije abakristo mu rusengero ko arimo arahanura ko ari umuhanuzi ukomeye kandi nanjye nkaza nkavuga ati nibyo nawe ukemeza ko ari byo kujya ngudakoze so n'umukozi w'Imana mu gatuti benshi rero nuko nguko babikora muri Nyamirambo birahari za Karusunziyo za Kanombe tekinike gucyo zose zigiye zihari ibyo rero ni ibintu byeze bihari RGB niyo yonyine ifite urufunguzo rwo kureba abantu basaba cyo yego abo bantu basaba cyo inshuro nyinshi abataka nababa hanze y'igihugu cyacu bivugwa ko batuburirwa naba bakozi b'Imana bikarangira bajyanye ikirego mu rwego rw'ubugenza cyaharibu Ribu ikajya gushakisha aba ba pasteur. Urugero wakozweho iperereza bikaza wenda no kuba byamuhama ni Apotre Joseph Yongwe arafungwa imageragere. Nanone Ribu yongeye kubikoraho. Ariko abaturage bakavuga ati se nawe wigeze kumva banaye bagoshyira amazwi tari ko se Claude wagira uruhe rusengero. Ikibazo rusu rusengero. Urusengero rwa mbere n'uyu mutima wanjye. None se kukiri bitamfashe cyangwa itampamagaje ukumva ngo nguri pasteur pasteur Mutesi ni pasteur pasteur Kanaka ni pasteur eminyawe pasteur eminyawe atari ko ikibazo cy'abantu batagira insengero yego wanyemerera cyangwa ukemera abadukurikiye ukazajya nka kujyana kuri igitari y'ubutaka bw'urusengero rwanjye hehe akaga umurenge wa Juru mu kibuga imbere y'ikibuga cy'indege hariya niho urusengero ruherereye nyabagendwa mu murenge wa Ririma akagari ka nyabagendwa aho ngaho technique diru pasta korote wabyumvise neza uyu munsi wa none rero kuba korode ntagira urusengero nagize abakristo ndabafite ariko narebye sanga ni inkora ibintu binyuranyije n'amategeko urusengero narifite rwafunzwe kubera ko rutubahirije amategeko cyangwa se ibisabwa twakoraga muri sare
yahoze ari y'umuryango witwaga Hope. Yubatswe n'umuryango witwa Hope. Hope rero ikikiriza imirenge. Haza gusohoka itegeko rivuga ngo inyubako za leta ntabwo imiryango yerekeye ku myemerere yemerewe kuyikoreramo. Ni sare yakiraga abantu igihumbi. Hanyuma rero ndareba nsanga mbona ibisabwa mbona ntabwo byoroshye ndavuga ngo uko nsenga buke buke Imana ifashe kugira ngo tuzamure urusengero dufite ubutaka bwacu burahari ubu rero icyo dutegereje ni ukubaka turamutse tubonye na sale prevalente kuko RGB emera sale prevalente zemewe na karere nuko rero byagenze n'ubu habonetse umuntu uvuga ati pastor ndashaka kuva ku mihanda ya YouTube tujye tubibona ku ruhimbi uwo turagendana mu murongo umwe ariko hano ubundi ndi mu kazi oya kandi Paulo yabohaga amahema nyuma yakajya kubwiriza ubutumwa yego rero jewe nta muntu umbwiye ngo namunyoreza ya nayo y'impfabusa niba wumva ushaka kusupportinga supporting Kaza TV hanyuma umbwire uti pasa ndifuza kukubona mu rusenyi umfashe umbwire uti shaka sare haruherutse kubimbwira ati Mutesi wowe na Mutesi sinshaka kongera kuvuga kuri Mutesi shaka sare umbwire sare ndayishaka mari cyumwe rushaka sare nanayibonye aho bita muri cafe hani Nyamata sare nziza ya taj yakira abantu igihumbi ifite intebe ifite byose podium byose bihari nimero sanga kwisha mambo yaraborotse aba diaspora murabone ariko si mwese urabivuze nibishaka Theogene numwe mu bateka mutwe bagaragara ku mbuga nkoranyambaga bagaragaza ko ari abapasiteri ariko nabonye umugore umukobwa uza kuvuga siwe wajeje kuvuga ngo yamuteye inda nuriya ngari kumubwira ngo reka ngo yinjizemo ngamukize ikibyimba ese nibyo paste kuko nibyo niwe wazanye uriya muntu mbo uhe uriya mudamu wavuze ngo bamushyizemo ibintu ngo bamutere inda ntabwo ari gihe nanjye namubonye gutyo namubonye gutyo ngo yazanywe na cano yitwa mbo sinshaka ngo niba imena ariko amagambo akurikiye sinshaka kuyavuga niwe wazanye uwo muntu nyuma tubona Sam gakira mukoresha jewe sinanamubonye n'amaso mu yandi sindahuza amaso nawe nyuma yaho nza kubona mbona javuga ngo arasaba imbabazi ngo yarabeshye so urumva rero ariko hari abandi nzi bani bishaka bemewe nyirizina bemewe batatu abagore yego akose nibishaka ni muzima wenda umwebwe mupfa no guhura tubwire hari abantu wenda bareba hano kuri YouTube cyangwa se nibiganiro dukora wenda akose uriya muntu yavuze ko umugore we yamumenyeho ngo umwanda avuga ibintu byinshi tubona wagiye kumusura tubona bakti yagiye kubwira ikintu ntabwongera kumbaza yego urambaza ibindi dukomeze icyo tugiveho eh nyakwa president Paul iyo hageze igihe cyo kwiyamamaza kwa president kwa abaprezida kwa president dutora president yego yiyamamaza nyakwa president Republika Paul Kagame atanzwe nk'umukandida w'umuryango wa FPR Inkotanyi hakaza n'abandi biyamamaza n'abarafinda nawe agatanga kandidatire nejo nahoze numva barafinda ngo yagiye gusaba ngo gutanga kandidatire muri uyu murimo rero harimo baba barafinda harimo ba potere gitwaza harimo ba pasteur ndayizayizayi harimo ba musenyeri harimo ba ibintu ba archbishop harimo ariko ba barafinda nabo bakazamo ndagusubije wagiye rero mu rugo kuri ya mu pasteur wabonye mu pasteur wuhe na mu pasteur nagiye mu rugo rw'umuhanuzi nibishaka wabonye iki arase ni mu rugo rwe impamvu nkubwira ko atari mu rugo rwe ese ni mu rwawe oya umudamu nibishaka yataye uriya mudamu igahanga afata ibikoresho ngo ashyira mu gikapu n'akamatera ngo avuga ko hari ahantu yabonye akazi agiye agurisha radio yari hari umuntu yari yarabahaye nk'impano none amaze kuyigurisha iyo radio ayigurisha nk'itiki ubwo urumva ariko ngo bagiye bava ahantu umugore byabahereye gisoza aho bashakaniye ubukode babuze amafaranga y'ubukode nishaka kubwira umugore ati rero shaka ahantu ujya kuba nanjye shaka aho ujya kuba
nitubona amafaranga kwishyura inzu tuzongera duhure umugore ngo yaratwite igiye kiragenda igiye kiragenda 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 nibishanga njya gucumbika ku motari ku gisozi hafi ya cafe do gisozi hanyuma umudamu nawe hari umuntu w'Imana ku gisozi aho bita mu kigarama cya gisozi wamufashe aramucumbikira atwite umwana ngo witwa Sharon wa mbere nyuma y'igihe nishaka aza guhamagara umudamu ati hari udufaranga duke nabonye dushaka akazu gato gakwiriye twongere dusubirane ndasaba imbabazi nuko nibishaka ajya gusaba imbabazi hahandi bacumbikiye umudamu inyuma y'igihe gito rero nuko barahava barahava bajya batsinda bageze batsinda bakodesha inzu nta kazi nibishaka ngo gukora wapi ntuzamubaza ibyo gukora ikintu bita ngo gukora icyo ari cyo cyose nta cyazi nta buyedi nta bufundi nta bukarani nta buki wapi nuko ubwo rero icyakurikiye nyuma yaho hari umudamu ngo yatsinda uko numvise izo nkuru w'umwa DPR aza kubaza nibishaka ati nibishaka umudamu wawe nta kintu akora nawe nta kintu ukora wirirwa uzenguruka ujya mu byumba by'amasengesho ngo ngugiye gusenga Imana uyu munsi wa none ese umudamu wawe yakora iki ati nta bushobozi bwari afatanga ibihumbi magana ya magana atatu abiha Théogène nibishaka ngo abishyire umudamu we umudamu nk'umuntu wari warigeze gukora akazi kuko bashakana umudamu we yakoraga za Rwanda gisi sinzahantu yakoraga ibintu nk'ibyo nibishaka amafaranga afata ibihumbi 50 abiha umudamu avuga ati amugira neza wa mama wa hani batsinda mwibereshi yampaye ibihumbi 50 ngurebe ko hari cyo wakora atese hari cyo byakumara hari cyo wakora none nibishaka ngakaba yambaye ubusa atagira imyambaro yo kwambara yatagira imyambaro yo kwambara none umudamu we ngakaba yifite imyambaro myinshi yakuye iwabo akiri umukobwa akajya yambara avuga ati rero mugabo wanjye ntabwo wakambara ubusa ngo nambare kuko mfite imyambaro nakuye iwacu n'ubu iracyari mizima ibihumbi 50 genda mu mujyi mpakurangire nk'umuntu w'umutayeri nabaye umutayeri ugende aha naha uraguramo imikuru ingahe y'imyambaro ugura udukweto none mu byujya no gusenga mu byumba by'amasengesho niba navuga ngo twakire nibishaka byibuze unatere haleluya bahone ko byibuze unambaye ikuntu nuko ubwo na zasenga na urazijyanye zasenga nigiye mu muki tega ukwaza mu festival fast ebitaro giye ubundi ari kumwe na mu kiganiro muhungu wanje reka noneho tuzibaranguze noneho ageze mu mujyi ubwo agiye afite ibihumbi 300 yiseka ari senkari kandi afite turuwasa ageze mu mujyi ngo aragenda guriva arabanza gurivarisi mu ivarisi ahita agenda kuri imyambaro imiguri ingahe y'amapantaro amashati imiguri ingahe agura n'imiguri ibiri y'inkweto ayavarisi atashye nimugoroba umugore asanganira umugabo nyine nk'uko umugabo yakinjira mu rugo mu muryango mudamu akamusangana ati ni karibu umugabo mwiza ikivarisi ngo kingana gutya umugore ngo yirukana mu kumba bararagamo ngo agikubita ku gitanda kuri matora afunguye ngo asanga n'intuze nibaro y'imyenda iranguye harabaza tese kwajyanye ibihumbi 50 kambona uzanye ivarisi nshyashya nini ukabuzanye imyenda myinshi kandi ihenze y'igiciro byagenze ati hari umugira neza hari umugira neza twakubitanye ati twigeze gusengana ahantu ati yasanze maze kugura imyambaro ihwanye na bya bihumbi 50 yego arangije ampereza arangije amafaranga oya ngo ntabwo yamuha amafaranga ngo yamuha amafaranga ngo abayarayajyanye mu rugo ati yambwiye ngo nimanura imyenda ashaka mu iduka ngo azabishyura ati namubwira kese wayampaye amafaranga ahwanye n'iyo myenda hanyuma nkareba ko ari cyo yamara ko hari utundi twambaro nari ntabwo zatoya ati nta mafaranga afite ati nuko nyiri iduka ari inshuti yanjye igihe cyose nazamuha amafaranga ati rero jyewe nifuje kukwambika
urumva tekanike yabwiye umudamu byibuza ntanavuze kandi abantu ibyo duka ryacuzagamo nibitenge yacuzagamo inkweto z'abadamu ryacuzagamo utuntu tw'abagore ntanakantu ku mudamu byibuza yafashemo ngashyire n'umudamu uwo munsi avuga ati dore nibintu yambwiye ati ibinyayo wende umudamu ari kubyemera akavuga ati wow cyane ubwo nabwo ari kubageza ubwe ukagira inkuru rero iyo tekanike yani ibishaka muri ya turwasa noneho ubwo abibwiye umudamu ashize ngo iminsi 3 nyirinza aravuga ati ariko nibisha ukwezi kwararangiye dore na pia vigiye kwinjiramo mwishyure inzu ngo bishyuraga 40,000 ni make ariko burumva icyo gihenda yari inamesha ubwo urumva yindi cyo kwa yari uri kumva ku muntu wari wafashe turwasa iyo ahita yishyuramo nk'amezi nk'abiri cyangwa 3 akaba yikuyeho umugogoro w'inzu uwo muturanye ni n'umuturanye rwa yabahaye umudamu wo mwadepiri watsinda nuko ubwo yagira ngo umudamu wengagira ibyo akora Dorothea hanyuma nibishaka agira gutya umudamu ngo yari yagiye gushakisha ahantu yabona akazi ko gushakisha nibishaka afata igitanda asasura matora arayegeka ngo afata igitanda arangije ngo akuraho arakigurisha ibatsi ndumva ni muri beyi ni leta ni muri make make amaze kugurisha afata akaginga gafata patch hanyuma arangije afata n'akamatora afashe matora ngo akamatora kabashyitsi bari bafite kabashyitsi acaho aciye abaturanyi bahamagara umudamu atese ko umugabo tubonye afashe ivarisi ko yagurisha igitenge mwimutse mwimukiye umudamu ngo bahamagaye umugabo amavuga ati ati urumva ati mada ati nabonye akazi ati mama kanaka avuze ni wa wundi wamuhaye 300,000 ati mama kanaka yambwiye ko ari akazi kayonza ati none ngiye kureba uburyo nabona ati ntabwo twabaho ntafite akazi naho udafite akazi ati ngiye kotsa soya ikayonza kumbe agiye kwikodeshereza wabyumvise nuko ubwo birangiye rero umudamu arataha atashya asanga kaba yatwaye utuntu amasahani ngabiri agasafuriya ibiki ibintu nk'ibyo noneho ngo bigezeho udamari yakira nyirinzu ashize n'iminsi ngahe ngaraza aravuga ati rero ubukode bw'inzu bwanyu bwararangiye na piriya vi yararangiye umudamu aragenda bitekereza oya wa mudamu wabahaye 300,000 ahamagara nibishaka mwitabanga ari mwiroro ari mu rukerera nuko baravuga ngo ndi mu bitotsi ngo naza kongera ngo uhamagare umudamu ahamagara umudamu wa nibishaka aravuga ati mada ati Theogene se ko mushaka ko yambwiye ngo ari mwiroro wa muma ko mukeneye hari ibyo nshaka kumubwira umudamu aravuga ati none kandi ari wowe umufite ari wowe wamutwaye mu kazi kayonza yarambwiye ngo agiye mu kazi kayonza kawe ati ndakurahiye da ati duherukana mu 300,000 mubwira ko abigushyikiriza ukareba icyo wakora muri batsinda ubwo mudamu ati rwose nta uhari atembwiye ko agiye kayonza gukora akazi kandi we yagiye gukora muri kampani yawe kayonza nuko bigenda bityo rero nuko byagenze gerisa rugati ati umugore ni wowe umugabo wanjye ni wowe umufite umumama ati rwose namuhaye 300,000 ngo mugire icyo mwakora ati ubwo numbiwe hubwo ati se yaraguhaye ati ntayo yamaye ati yanyeretse 50,000 ndavuga ngo ajye mu mujyi ajye kugura utwambaro ati ko nta myambaro yari afite 50,000 ntabwo ari 300,000 ni 50,000 yanyeretse nuko umumama rero agira gutya ngo aha amafaranga y'ubukode bw'inzu umudamu wanibishaka ngo yashyikirije nyiri inzu nyiri ibyondo ndavuga ati rero iyi nzira ahenze murimo kandi dore umugabo wawe yaragutaye atamayeri yagukoreye yose urumva ko yagutaye ahubwo shakisha ahantu mu bushobozi buke bw'aya mafaranga rwose ndaguhariye ugenda ushaka ahantu wakodesha afite ubushobozi bwayo buri munsi yaya kubera yuko nawe ntiworohe umudamu ngo aragenda ashakisha igahanga wabyumvise aragenda igahanga ageze igahanga niho ngo yabonye inzu y'ubushobozi bwa makeya yarabyaye umwana urumva ubwo yari amaze kubyara wa mwana Sharoni agerana n'agahinja nibishaka ngaragaruka ashaka inshuti ashaka abantu ngo babahuze n'umudamu ko yahemutse yakoze mbese yanyaye mu bakwe yisobye mu bakwe
birangira gutyo rero barasubirana n'umudamu basubiranye n'umudamu igahanga umudamu ngakajya gucishuro umugabo agasigara ryane mudufaranga avuye gucishuro bwacye mu gitoro akavuga ngo namuhe 500 atege ngaje kimironko akama 500 ya kimironko nyuma y'iminsi nibishaka ngo aragaruka afata igikapu afunga ibintu byose arahambira nibwo rero uko niko nibishaka yatandukanye n'umudamu ariko uwo si umuzimu w'uruze rero wadanje wadanje umuzimu wadanje rero uko niko nibishaka yatandukanye n'umuzimu witwa icyo gihe we yitwa nibishaka ariko umuzimu witwa subishaka nibishaka buriya ngo sinizina ryiwe eh ayo namakuru nzakuranguza ikindi gihe yitwa ndese oya bandubwiye nzakuranguza ikindi oya yitwa none yumva iki kiganiro araza kubyumvamo ko ataramazina yitwa Theodore yitwa yitwa Theodore nibishaka nagarirye nibishaka ngo ntabwo ari izina rye ni namakuru nifitiye umuntu yampaye ngo sinzi ukuntu yaje kuya technique diru nibishaka rwose muvuye meze bite ubwo umuhigi abaragiye abaragiye agiye rero umudamu ubushobozi buramugora buramunanira ni ntambara biki byose hanyuma ngo aragenda ngo akodeshaho bita ngo muri rukoko niba ari rukoko hagati ya Murambi ya Gatenga na Nyanza ngo yimuwe ni gari ubwo ngo aragenda akodesha akazu niba ari ibihumbi bingahe aho mu mukoki wa rukoko niba ari rukoko munsi ya Nyanza na Murambi ya Gatenga muri Kicukiro ubwo uko niko yatandukanye n'ibishaka ko ni Imana ni nyinshi ashitaroti ni imana ryangu imana ni nyinshi wabyumvise neza imana ni nyinshi yego ni myizerere iratandukanye nayo ni myinshi nayo ni myinshi myizerere yego none gaturika ibyo yizera sibya gaturika ivuga imana rurema ariko imyitwarire siyo ya ADEPR imyitwarire ya doctrine za ADEPR sizo z'abadivantiste doctrine z'abadivese sizo z'abasilamu rero mutesi uri muraza na muhano na nibishaka bashaka kuba bafite imana yabo bwite bemera twe twemera ariko ngiye hari n'ikibazo mfite nabonye ikiganiro wakoze ubwo Sabe Mutesi na ba junior na bande bavuye gufasha umukecuru yego kumuhinzu ukora ikiganiro uvuga ngo urashotoye wowe abantu baravuga ati ariko paste surwango rwihari ushobora kuba ufite waba ufite amagambo Mutesi yavuze kuri iriya nzu oya uyavuze ngo iki ntabwo ubwo utayibutse nanjye sinyibutse ko niwe munyamakuru wagomba kumbaza uti nabonye ibi nibi cyangwa numvise ibi ariko nawe ubu ari gusiga ari umunyamakuru uko bikose none se nawe nk'umushakashatsi none umunyamakuru erega uremewe ariko iyo nkubwiye ngo imana ni nyinshi banza uvuge ngo emi waravuze ndemewe emi yaravuze ngo ndemewe uremewe uremewe rero yavuze ngo iki iyo mvuze ngo imana ni nyinshi imana ni nyinshi Mutesi yemeraga ko ari umugore w'urusagara ko apfakaye yemera ko adapfakaye ko yababuze uwo bakundanye none se ubwo giye nka pasteur ndemeza ko umuntu apfaka yate atarakoze ubukwe atarakoze umurenge ataragize gute so urumva rero imana ye ibyo ni byimwemera ariko giye wiyange ariko nuko icyo giye mu kiganiro wakoze ngo wahamagaye umuntu amafaranga yacagaho nga amafaranga yo gutabara umuntu yacagaho hari muri Amerika se oya ntawe nahamagaye ah amafaranga yacaga ku mudamu witwa Pastor Tania umugabo we ni umupasiteri muri Bethlehem Miracle Church inyamirambo kwa agashyikirizwa nde kwa Bishop Mugisha Foster nuvuga ngo uwo niwe yanyuragaho akajya he muri Amerika yaba ari abanyarwanda bashobora kuba baragize icyo bakora banyuraga kuri Tania baba ari ku isi yose amafaranga yanyuraga kuri Pastor Tania urabyumva rero nta rurabo rw'ibihumbi bitanu rwa Mutesi rwanagaragaye kuri iyo listi kuri iyo listi ibyo rero se pasta na rwango numva ibyo twanabirenga tukabyi nacyo kugira ngo binave mu nzira yewe nibishaka yaraje ajya kuri Zaburi aravuga ati imana yambwiye pitarabo agira gutya arangira ati imana irambwiye ngo Mutesi
umugabo wawe afite uruhare imbere n'inyuma kandi numushumba nushakwa n'umugabo utari umushumba nawe azapfa nka rusagara siko niko nibishaka yavuze kuri Zaburiki arangira avuga ngo kandi uyu muntu yari yarakurambagije uramubenga ari hanze mutesi se yigeze abyemera ibyo binarugo yigeze abyemeza ziranikata nibishaka numuhanuzi wa mutesi Gura yaramutumye ati genda uvuge gutya ati hari umuntu nkunda nawe gutya na gutya na gutya kugira ngo ubishyizurize muri mudu bigire gutya kwaje wa muntu byibuza yongeranya ndikira bone ku bintu biri muri mudu ya ndazanyandikira avuga ati wumvise ko Imana yabivuze ngo ni katanone se waruhare agire baza ati wumvise ko Imana yabivuze eh rero umva ati pastor ushobora kuba umwanga by'umwihariko eh ibiki nokuri ndakwiyamye eh nese kwiyamye cyangwa ku pastor reka mubaze suri umukristo njewe ndeba ibiganiro byose mukora habariwe habari nawe nabandi bose muri rusange waretse kubikora se wowe none wambwiye ati reka dukora ibindi tuve kuri iryo zina oya wowe niba udasha niba utahuta bikora umbwire uti twe uravuga ngo umwuka wera uravuga ngo sibyo ni jambo ry'Imana rakavuga ngo urukundo urukundo rurihangana rugundira byose urukundo rurababarira urukundo ruri niyo twavuga indimi nkiza abantu cyangwa niyo mwavuga indimi nkiza abamarayika ariko mudafite urukundo nacyo twaba nacyo mwaba mukoze rwose mwagawa bibira nikivuga nikivuga yego ese nimba ariko bibiri yivuga ko urukundo kandi we mwese mukamura abapasiteri kuki mutababarirana noneho tutababarirana yego sha no cyensubiza iki gisubizo niyo twahita dusoza ikiganiro nakwitahira ko bibiri idutoza gukundana no kwihangana kuki mutababarirana imana ifite PS mu buryo bumwe cyangwa se ubundi cyangwa namwe nagatwiko jyewe na mutesi dutwika eh izira ry'Imana na Dr. Afane oya ntabwo murangira n'umuvugizi si umugenza cyaha ariko aranagenza dakubera yuko amakuru yakiriye arayatanga yego uyu munsi wa none nkubwiza ukuri yego yewe na mutesi ntagatwiko kari ibintu biri serious mwigeze muregana mu mategeko ibyo simbizi wowe kutari umugenza cyaha se uri umunyamakuru ubu ngo haya makuru wahita uyatangaza oya na n'umuntu uri no kutwumva aragwa kandi kamera ibiri nziza zikureba ikaza TV dore dynamic ngizo jerusalem ubiki na muntu uri kutwumva na muntu uri kutwumva urumva nigeze nitaba ribu ku kibazo cya simutesi warize ariko hari byendaga gusa n'ibya mutesi yego hari umuntu wavuzwe hafa aho ku kibazo cyari kijyanye n'icya mutesi ubwo bugiyeyo yego nta kundi ubwo nyine ndasobanura basanga ndi umwere nka rucagu basanga umwere neza mama sava baba baramuhanuriye ngo kagira inkuru n'umurwa wo kwibana ngo uzashakana na papa sava kandi uriya nawe wabihanuye no mu pasteur ibi bintu Mama Sava akagira ati uramushenze yaramemukiye. Yavuze umukaritas w'umupasteur. Nguramukaritas. Baramubaje bati kucyuhanganye n'umukozi w'Imana ngo yasome umukozi w'Imana ngo mpanganye n'umukaritas w'umupasteur. Niko yavuze nabyumvise arabivuze. Wowe bira bintu urabyemera? Ibihe? By'ubuhanuzi by'uramupasteur. Ubuhanuzi buremewe, vuga ngo buremewe. Hari ubwemewe n'ubutemewe. Nyina ariko buremewe. Bumwe na bwo. Rero urumva? Ziriya nazo ni kata. Mama Savi cyambere yararitswe yavuze umu sister yavuze umuntu w'inshuti w'umuko niba ari umukobwa ubundi rero ngiye nicyo ngukundira urumva yego yavuze ngo yararitswe n'umu sister usengera kwa Akim ikanombe muri blessing ya kanombe Akim kataze no kubanza kumenya eminyawe ni muntu ki nange ari byo muze wa Akim Jerry ateye ate ni muntu ki none yamaze kumenya izo kata rero uwo musiste wararitse mama Sava Akimu ashobora kuba yarigeze kumva ko yenda uwo musiste yaganiriye na Kim ati ndashaka kuzararika mama Sava ati yarambwiye ngo nzamuzane rwose gusenga ati buriya atuzirinda ati buriya yigeze gukundana na papa Sava urumva ugasanga ku kanosiyo gatoya
Akima kumvise kuko kuko na Akima ari kumuhanurira yaramubwiye ngo we na papa Sava ngo byagenze gutya na gutya ngo mwigeze kuba mama Savarikiriza urumva ajya ahagaze yahantu urabyibuka cyane yego noneho rero sasa Akimu yararebye yaravuga ati reka mukubitiremo ndane mugushe ku kibazo na wazi aratayumva ko ibintu ari gahunda ariko kandi uyu musista yari yamutazaho amakuru kuri Akimu cyangwa se bana bipanze kugira ngo irege ubu Akimu twara abantu baramumenye batari bamuzi urumva hari amakuru ufite yego yigeze kujya kuri BTN ehe nindi vuga hita byumva agiye ngo gusaba ikiganiro ahageze hari hari umukobwa niba ari umudamu arangije ngamubwira ngo Imana igiye kumuha umwana kandi uyu mudamu yarafite umwana w'imyaka w'amezi 8 cyangwa 9 cyangwa 7 hagataho arambwira ati oya ntabwo ndimo ndasaba Imana umwana kubera ko umwana afite aracyonka ari kwibera nta n'umwaka aruzuza ayo ni amakuru mfite yizewe urumva rero Akimu ni technique diru yari yumvise umudamu hari umuntu bavugana noneho yibwira ko ariwe ukeneye umwana ibyo rero urumva n'udutwiko bagenda bazana technique diru ariko ubundi ribu yari kwe kugifata abahigi nkabo ikabibabitsa hano noneho bwa buhanuzi bugasora bwasohora bagahabwa n'ibiguzi by'igihombo bagize yego ubundi abadepute nk'ibyo bintu baro ako Akimu se ntago mwemera Akimu se umwemera muri imisi Akimu akoze muri imisi Akimu pe yabaye Akimu tekenike yewe uyu munsi nkubwira ziriya ni kata ni diru ariko wasanga bari baranabiganiriyeho nyine urumva kandi atari na ngombwa banza wumve mama Sava na papa Sava bakina filime z'ama divorce cyangwa se zo gucana inyuma hari abacanye inyuma mama Sava kwanciye inyuma papa Sava kwanciye inyuma ibintu umwe none si Imana ishyigikira gucana inyuma kuki Imana itavuze ngo Imana iguhaye umugabo witwa Niyitegeka Garasiye wabyumvise neza kubera ko papa Sava ariryo zina bari bazi rero niyo mpamvu yavuze papa Sava kuko Imana iza kwivugira ubwayo ariko ngo mbonye izina Niyitegeka Garasiye byagenze gutya na gutya igihe agahita atanga na didirayi akavuga ati igihe iki ni iki umuhanuzi rero atanga n'igihe Eliya yaravuze ngo ejo nki Elisa yaravuze ngo ejo nk'iki gihe indengo ya Seyiri izabigurwa gutya na gutya ejo nk'iki gihe Elisa ahanura ubuhanuzi bw'umunsi ahanura ubwejo ahanura ubwejo bundi ahanura n'ubw'umwaka rero umuhanuzi arapresiza waswa tugaswata byemera bikemera ariko ukagaragaza ko wagaragaje ibintu bifatika yego rero kuvuga ngo hariya wapi hariya wapi ribu iragira iti turi hani za YouTube channel zikora video z'urukoza soni cyangwa se na manibu bamuza biri bya bintu manibu naga bibamo manibu ngo ni ibintu byigisha gusambana nk'ibihe se urabona ba mama bantuze ba bayaka bayaka mwana banyagahene ba bajakini bari bajakini bari bande yande nabandi bakanyombya urumva hari ibintu babakora byigisha mbese bimeze gutya nk'ubusambanye ibintu gute suko by'urukundo by'urukundo bati nubwo ndi gutya na nakubirindura na so nyirango ni ibyo ngibyo bashobora kuba barashije hajemo ngo isaro ni gasaro agasaro agasaro hazamo na gasaro nakandi bita ngo ni agasaro agasaro ariko si gasaro niya wa mugabo uhe isaro nimba ari isaro nimba ari isaro wa mugabo washatse ku na yirimo isaro isaro TV Isaro TV katongiye ngo aze avuze induru se twumve ariko nani nabonye waramumanutse koko ngo yararengereye none se atarengereye emi atarengereye umuntu yarabanje kuri ikigano ngo we murangira tseri murangira tseri aramukoronga kabisa nk'umuturanyi ku muturanyi uvuga ati ariko wa muturanyi wowe kanaka kanaka kubona undengera buri munsi cyangwa umbe naho amazi buri munsi ku nzu inzu yamena kuyange ibyo nibyo abaturanyi bakurongana abaturage bakabajya hagati ariko urafata umuvugizi w'urwego rw'igihugu ngo we kanaka ngo ubuninga amapetamu yambarira he mufungirwa he muhanirwa he ngo mwemuhanwa nande ngo mubazwa nabande ngo bigende bite ngo ubundi umuntu ayimutse ngo dosiye akorwange kajya muri parike ngo parike ngo mushinja urumva nawe yakuvuza ibintu atanazi parike nibwo gushinja cyaha ariko yavuze ngo parike ngo gushinja cyaha ngo ibintu nk'ibyo arangiye harya wose umupasteri ngo numuvuga butumwa
yako se kubutabemera oya ngo numuvuga butumwa noneho buceye ahita manuka indi video aravuga ngo dora banyenesheje ngaba agaragaza polisi y'igihugu agaragaza ribu agaragaza avuga mu majoro mu gisirikare RDF avugana RDP aravuga ngo yasabye indanga muntu barayimwima ngo bamutuma abantu 15 bo kumusinyira none se niba avuga ngo ntaza aho yavukiye ngo niba abo ntahazi ntaza havuka ubwo ni gute batari kumutuma abantu bamuzi bamusinyira arongera aravuga ngo migrasiyo yamwimye urwandiko rw'abajya mu mahanga kandi kuri YouTube channel yiwe hagaragazaho video yakoze agi Bujumbura anyuze ku kibuga cy'indege kandi kandi Burundi nta muntu ujyana y'indanga muntu hajyaho passport cyangwa resepas gusurumva we afite gahunda mu mutwe neza fresh kwari ukwandagaza inzego z'igihugu no kuzitesha gaciro no kwangisha abaturage ubutegetsi buriho niyo mpamvu rogeye namanutse gutyo kuko tuzi neza ko migration nirwo rwego rwa mbere mu gihe mu nzego z'igihugu zose migration y'u Rwanda iza kumwanya uyu mu gutanga service nziza kandi burya bakwima ni icyemezo cyo gusohoka cyangwa se uruhushya rwo gusohoka ruko ari impamvu impamvu runaka ntabwo migration yagu icyemezo udafite indanga muntu migration ntiyagwa passport utagaragaza nkubu ntabafashe indanga muntu nyuma ya 2008 nyuma ya 2008 batari bafite indanga muntu za mbere za zindi z'ibintu ze z'ibikarita mbega nkatwe twese oya wowe bayiguha uracyari muto inyese wowe iranga muntu nyine barayimpaye indanga muntu ya mbere ya 2008 wari ufite se shwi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 sh
biri mu byaki bidasaza ariko nekereza ko umuntu ataje kurega ko kan cyangwa se haciyemo nk'umwaka haka imyaka 9 urayumva none se buriya wagize ngo ribi bishatse ntiyafata Bruce Melody bagahamagara umukobwa cyangwa umugore akazi tatanga ikirego ataje se atagize gute uwo mukobwa ataje atagize gute ataje uko bamuhamagara ataje nese bamuzana ku ngufu nene se abigaramye akavuga ati ngiye n'ujuje imyaka bamu yahanwa indese ya ariko waruzi ko kubesha umuntu banza umvise none sina mukobwa ari kumubeshira ibyo nibyazanywe na ba Emmy sibyo kuko nago twigize twumvira mwana w'umukobwa avuga ngo njewe Bruce Melody twaryamanye n'ujuje imyaka sibyo ra ibyo ni ntabye bavuga we ntarabikura mu kanwa nyine bacu mbega ubwo ni bahase inziraho yanyuze inziraho yanyuze ijya nabyo birarinda mbega ubwo ba Hakim ni bari henshi bari no muri showbiz barahanura kuko uramwe no umukobwa yitwa Diane ntago aricara imbere ya kamera ngavuge ngo Bruce Melody twaryamanye n'ujuje imyaka naba bimuteramo ino urumva sakasi ziba ziri henshi sakasi ubwo nufuka ngo ni saga ntaho saga zitaba rero rero icyo twavuga ibitabareba niba byihorere abo bireba babigumana ariko Bruce Melody nawe nakemura ikibazo abavuga bavuge hanyuma wumva yagikemura gute mugira inama nk'umupapa wa mutanze nare n'umuntu watunze bukwe ukurikirana umwana yabyaye akamuha ibimutunga akamuha ubumenyi aribwo burezi bw'amashuri uko yabaho akashaka mbese mu yandi magambo kandi umwana yiga yigishwa n'ura mu munyamakuru hari umunyamakuru mwishyura naye mikirege hari umunye wundi munyamakuru urera ura mwana umurera yashatse nyina se oya yaroda yaradobse nkuko ubu ngubu kanuza nkubwo jeri namusigaha ukamwado butatu nyine urumva uwo munyamakuru akoze ibyo ngibyo aremewe aremewe ariko rero abantu rimwe na rimwe abanyamakuru twinjira abandi cyangwa twinjira no mu buzima akuze umuntu ushaka kugera kayi cyacyo kuvuga ngo wasamanyije umwana w'umukobwa tujije imyaka bihanirwa imyaka inga 25 n'ose nimba ati bari bamukatiye ingahe cyacyo baramusabiye ariko ntibari bamukatiye bari bamusabiye bari bamusabiye ariko we yari yabikoze ariko urumva ntabwo yabikoze n'umwana mutoya mbega yabikoze umwana w'umukobwa yaraye yujuje imyaka yari yaraye yujuje imyaka yari yemewe nacyo cyamurokoye burareho ibintu byose hemi n'ibimenyetso mu rukiko ntabwo akora amagambo ngo umuntu avuga amagambo menshi aturutava agire gute oya vuga amagambo menshi ariko aherekeje ibimenyetso kanaka yarabibonye uyu yarabibonye dore impapuro ngizi ibyo nibyo bikora mu rukiko ese kuri wowe Jean Paul wa urubanza rwo wararukurikiranye warubonye meki karaye mie narubonye ibintu bibiri yego Jean Paul pe yari n'umuntu tunaganira n'ukuri pe nige hiyo ngo afungwa yaravuze ngo abantu bari baravuga ngo nige buri bukurikireho yongwe ndagije ndavuga ndi kubanza ari wowe ushobora gukurikira urabyibuka ko nabimubwiye hanyuma rero Jean Paul urubanza rwe hajemo ikintu cyo kutemera icyaha no kugisabira imbabazi buriya amategeko y'u Rwanda afite uko yorohereje abagororwa iyo wemeye icyaha ukagisabira imbabazi uzi neza ko cyabonywe na rubanda nyamwishi uzi neza ko gifite ibimenyetso utari buhikure icyo uko rugaragara uhinduka ikigoryi ugahinduka umuntu wakoze ibintu utabizi ahubwo ko kanye ugahinduka ubusa mu kimbo cyo guhinduka umuntu ukomeye Jean Paul uko yakoraga ibiganiro byo kwiyemera yakomeje no kwiyemera imbere y'umucamanza umucamanza buri uriya impamvu yitwa perezida se n'ukubera iki kandi hari perezida wa Repubulika umucamanza ni itegeko rimugira perezida w'urukiko cyangwa perezida w'iburanisha perezida w'inteko iburanisha uwo muntu rero abagufiteho ibintu bibi kukurekura no kukumanura buriya mu mategeko burara abantu batazi ko perezida w'urukiko rw'ikirenga niwe ubanza mu mategeko perezida wa sena oya w'inteko ishinga amategeko abanza perezida wa Repubulika baretse nuzarebe no mu buryo bicara oya perezida yicara hagati yabo uragura kantu ngumbitondeke habanzanya kwa perezida wa Repubulika yego
hagakurikiraho perezida wa sena yego hagakurikiraho perezida w'umutwe w'abadepute hagakurikiraho perezida w'urukiko rw'ikirenga hagakurikiraho ministri w'intebe sa abantu batanu ariko perezida w'urukiko rw'ikirenga abo bantu uri kuvuga ahubwo dorose nyine bari under control n'ese uwo muntu urumva adakaze nyine banza wumve nyine uni wubashe nyine umva uko diruzi yego umva iyo ari mwiyama urabona nk'ubu perezida wa republika 15 z'ukwa 7 oya ni gahunda niho tuzatora uyu ngende bisubira ariko ndesubiremo 15 z'ukwezi kwa 7 2024 dufite ubukwe iryo joro dushobora kuzarara tumenye niba umugeni ari bushima urugo ariko ngawe unyumvira ubuse nago urabimenya umugeni tuse nawe wigize nyine banza wumva ariko umugeni yashimye umukwe iyo umukwe iyo umugeni yashimye aba yarashimye ni nyawe abakandida benshi wabyumvise neza impamvu haba amatora no kugira ngo abantu bitorere uwo bashaka wabyumvise ariko rero ako bibuza uretse nino nkwereke ntabwo ibyo bintu biza kubuza yuko reka mbaza ubugewe ziraza kumugeni wanje kuri 15 z'ukwa 7 mu gitondo cyangwa se ninjoro shobora kuzamenya atari kumugeni ndabona yashimwe uyu mugeni aba yarashimwe none se reka nkwereke ujya gusaba umugore wawe ukamukwa iyi wabe inkwana bazemera cyangwa nibazemerewe yakwemeye yari kukugira ati umugore wa mugabo wa kandabaje naba barafinda ngo barashaka kwiyongera kwiyamamaza urumva ariko abo ngaho nyine niba barafinda ari nabandi bitwa ari nabandi basana baba barafinda biburengera bwa ryo mba numvise ba nyine gahunda technique dire kwaje abo rero urumva arwambiye ngo hari barafinda wundi ibintu nk'ibyo nuko ari kumugeni Bibiri iravuga neza mu mubwirize 9:7 ngo mugihe ushoje imirimo yawe Imana yashimye imirimo yawe uruhuke neza usome fanta yawe ubwo rero kuri 16 abantu tuzaba twatangiye gusoma fanta Pasteur twari turi nyine ku rubanza rwa Jean Paul Ngundineza ni nabwo ndi kubajijeho ni nabwo twari duhuye yego uravuze ngo yiyemeye ku mucamanza ariko Jean Paul yaburanye neza Jean Paul byagaraga yatanze ibimenye dore ahantu wambere ubwambire Maître we Ibambe Jean Paul ari ntafite babiri yari maître yari Ibambe na wa mu mama wundi rero hara hana temeranye na maître urabyibuka gusaba imbabazi kandi buriya impamvu yitwa umwunganizi mu by'amategeko no kubera iki no kugira ngo ibyo udasobanukiwe wabivuze nka utariza amategeko mbese mu yandi bagambo ubivuze nk'umuntu utazi ibyivuze ubizi neza ubisobanukiwe rero uzi n'uburemere bw'icyaha we agerageza guhina guca bugufi rero Ibambe Jean Paul nka metere yagerageje guhina kugira ngo ace bugufi urukiko Jean Paul avuga ngo ariko sinemeranya n'ibyivuze icyo kintu cyumvise avuga ati twe turemera gusaba imbabazi ati njye umukira wanjye turemera gusaba imbabazi urabona ko bari banabiganiriye undati ntabwo twemeranwa none se urumva ni nabwo bari gusoma amategeko ejo bundi bari gusoma imyanzuro baravuze ngo kandi Jean Paul Ngundineza ntabwo yasabye imbabazi ntiyemera ibyaha ngo abisabire imbabazi ubwo se byari bishatse kuvuga ko iyo aza kwemera icyaha akagisabira imbabazi ese akabazo kamatsiko ko hari igihe ntahabonetse Jean Paul yabarata yaragaragaje ingwate se burani ngombwa ni ngombwa kudatoroka ubutabera yarayeye banza sinibuka neza urumva buriya buriya iyo wageze imbere y'umucamanza hari ibintu nka bitatu cyangwa bibiri icya mbere ni ukugaragaza ko wemera icyaha wakoze iyo wagikoze koko ukagisabira n'imbabazi kabiri ni ukuba ufite ingwate ukavuga ati ikimenyetso cy'uko ntatoroka ubutabera ndubatse mfite n'ingwate mfite umwana mutoya ukiri muto nijya ukurikirana mu buryo ubu n'ubu n'ubu nonese ntibishaka tuje n'ikibagabaga yararize arabwa abantu abandi bariga ariko abanjye ntibiga baracumbitse kandi babana na nyina Dorothea hani murambi ariko Dorothea twamukoreye agatendo tukamusura rero ubundi wowe nkuzi nk'umuntu w'umusajya ni umugabo mu kigande nkuzi nk'umuntu w'umugabo none se wagize ijambo uvugira hano muri iki kamera oya nzamusura muri iki cyumweru iki tuzatangira ku wa mbere bitarenze nk'iminsi itatu cyangwa ine bitarenze umunsi umwe bitarenze ejo uravamo ejo ni ku cyumweru bitarenze ya
noneho mana ya Aburahamu na Isaka na Israheli nsabiye umugisha Emi na Gapomewe famiye ya Emi yose Emi nyawe ubaho umugisha kandi winjire mu bigega byose mu izina rya Yesu kubwira ibyo avuze amen amen turajyayo kabisa uremewe jeriyayo niwe niyemewe turajyayo muri biganza kwa yemewe turajyayo numvishije umbwira yuko ngakora yange ngo yakoraga icyarahanye ibikomeye cyane azi ngo kudoda byadanje nuko umushakira rera kandi indi mashini yo kumukorera icyarahanye uremewe emi uremewe dynamic show eh niyo gahunda niyo gahunda eh ubwo rero use ni dynamic zabo yikoze cyangwa ni iminyawe nka oya ni dynamic muri rusange iremewe rero eh ni dynamic muri rusange kuko dynamic ju zaidi muri rusange ubwo Aka kibazo nuko tuzabukora tegoje na gahita garuka. Oya, urumva agarutse byakubabaza? Byambabaza uzima mvu byakubaza. Nese ngubwire ko byanshimisha. Reka nkubwize ukuri. Umugabo wagerageje gutuma umugore rimwe. Yavuze ko batandukanye ngo ibyo byose azongera saba kwe. Ubu natwe tuzataha ubukwe tuzabibona. Ubwo umuntu wagerageje gutuma umugore rimwe akamutakabiri, akamutagatatu. Ukagenda. Noneho ahantu natinye nibishaka Théogène. None ikintu kimbabaza nuko yitwa Théogène. Kandi ba Théogène nzi ninyangamugayo. Ninyangamugayo. Urumva ninyangamugayo. Umuntu ugerageza kuvuga ngo gushyirishamo undi muntu akavuga ngo yancurangiye indirimbo zo kwibuka. Ngatari igihe cyo kwibuka. Théogène yarabyivugiye ku Musaraba TV. N'umudamu wejo bundi abisubiramo. Ndangije namaze ntese mada wowe na nibishaka Théogène ninde wacitse ku icumu rya Jenoside ati ni gewe mu yandi magambo rero ibyo Théogène yakoraga byose byari hohotera ari uwo mudamu rero reka ngushimire ku kiganiro cyiza uduhaye buri hari abantu batabizi ibiganiro byawe ndabireba akenshi baravuga ati ariko nyamara Claude ni umunyakuri yoye ndemewe sinye ariko ntabwo uyemera abamwemera bahari ariko giye mvuga ibimvuye ku mutima kandi mbe nkubwiza ukuri uzigera ubona mvuga ibintu bitwika ibintu uvuga byose uburi seri yamaye nka rero uburi seri giye nkubwira ijambo rimwe ibyanjye mvuga byose mbafite aho bitabye naho nabitaburura nkubu hari umuntu umuherutse kugara duetting ngo yabonye ngo masters ngo ya theology ngo biki kuri kamera uho diplome ndaje nkubwiye aho yayikuye n'uwayimuhaye uko byagiye yayikuye he bye bakunzi ba dynamic show mukore subscribe like na comment mukanda ahantu handitse ngo subscribe ni buryo bwawe munsi inyuguti za titre ukande mu rwose uje ubone ibigano bya dynamic show umunsi ukeneye kubona Emmy ukeneye kubona Jihad ukeneye kubona nabandi nabandi batandukanye abanyamakuru ba dynamic show n'umugore wa Théogène kubona n'umugore wa Théogène nibishaka yahawe imashini dynamic show irayemeye iyemera imbere y'ikaze TV Rwanda nk'ikaze yasuye umudamu ikaze zaguherekeza ariko simbizi hari cyo twaze kuko urumva ikaze izakujya imbere ikaze ni izinzira rero kuherekeje nta kitwaye kandi ikaze ni umwana wawe umwana wa dynamic show sawa rero so bakunzi ba Jihad mwese eminyawe ako okimo n'umukameramani witwa Jerry ariko Jerry ko dynamic itagushyingira Sam Gakire ntiyagushyingiye urugendo dynamic show urarungura ryari aza uri umusore mwiza muremure umwana wo mu majyepfo y'u Rwanda bimeze bite kandi ibintu uri kuvuga imbwa zihungu ivumbi zicara ku meza waje ugarongwesha ikaze tu Rwanda mugende muyirebe iremewe bagushyigikire kabisa murakoze cyane asante sana yemi.